Yesu ashimwe cyane abakobwa beza ba Kristo, amahoro y'Imana abane namwe. Muri kumwe na Evangeliste Ada Darlene Kiyange, nagira ngo tuganire n'abakobwa, tuganire amagambo y'Imana. Reka tubanze dusenge. Data wera nyakubahwa, turagushimiye umwanya wongeye kuduha kuganiriza abakobwa. Yesu niwe mwami wacu, niwe murengezi wacu, niwe mutabazi wacu, kandi niwe utwigisha kumanywa na nijoro. Aka kanya ngafashe kugira ngo nganire n'abakobwa, ndagusabye kugira ngo uze ubane natwe muri iki kiganiro, udushyigikire mubyeyi, uduhaze ibyiza, kandi ibyo waduguriye byose ubiduhe hatabuzeho na kimwe. Ndakwinginze udushyigikire mwami mu biganiro byacu, kandi ubwiza bw'Imana bube hagati muri twe. Umuntu wese wumva ijambo ryawe rigira icyo rimumarira mwami. Mwuka wera asanga uwumva ijambo amugarure, amushyire mu murongo neza, kandi kubana nawe biratunezeza. Dusabye twizeye mu izina rya burigera Kristo Yesu. Amena. Imana rero yongere gushimwa abakobwa beza ba Kristo. Tugiye kuganira kandi dufite insanganyamatsiko ivuga iti kwiga kunyurwa mu buzima bwa buri munsi. Tugiye kuganira ku ijambo ryitwa kunyurwa, kandi turifashisha n'amagambo y'Imana. Reka tubanze rero dusome ijambo ry'Imana, kuko ni ryo rikuru kandi ni ryo rituyobora mu nyigisho zacu. Turebe mu gitabo cy'imigani ibice 15 umurongo wa 16. Migani 15 umurongo wa 16 haranditse ngo uduke turimo kubaha Uwiteka turuta ubutunzi bwinshi burimo impagarara. Imigani 15:16 nuko handitse. Uduke turimo kubaha Uwiteka turuta ubutunzi bwinshi burimo impagarara. Twongere dusome mu gitabo cya mbere cya Timoteyo ibice 6:6. Igitabo cya mbere cya Timoteyo ibice 6:6 haranditse ngo icyakora koko kubaha Imana iyo gufatanije no kugira umutima unyuzwe kuvamo inyungu nyinshi. Icyakora koko kubaha Imana iyo gufatanije no kugira umutima unyuzwe kubamo inyungu nyinshi. Amena. Twabivuze ku insanganyamatsiko ivuga ngo kwiga kunyurwa mu buzima bwa buri munsi. Aha ngaha nagira ngo tubanze turebe mbese kunyurwa ni iki? Kunyurwa bisobanuye iki? Kunyurwa ni ukubaho mu buzima wumva uguwe neza, wumva udahagaritse umutima kubw'ibyo ufite. Hari umunyabwenge witwa Maslow yagerageje gushyira ku rutonde ibyo umuntu akenera mu buzima, abasha gushyiraho iby'ibanze. Aravuga ngo mu by'ibanze umuntu akenera ngo harimo kwifuza aho kuba, harimo kwifuza ibyo kurya, ibyo kwambara, kandi umuntu akenera gukundwa. Ni ibintu bigera kuri 5 hari, ariko ndumva ibyo ngibyo by'ingenzi ari byo birimo. Umuntu akenera aho kuba, umuntu akenera kurya, umuntu akenera kwambara, kandi umuntu akenera gukundwa ndetse no gukunda, kandi umuntu akenera kwemerwa. Nuko nguko yabitondetse. Kandi iyo urebye koko ubona mu buzima tubayeho ibyo bintu rwose ni iby'ibanze cyane. Nta muntu n'umwe ku isi utabikeneye, yaba umukuru yaba umutoya. Ibyo bintu biba bikenewe cyane cyane cyane. Niyo mpamvu umuntu agerageza gushakisha ubuzima hirya no hino kugira ngo abone ibyo bintu yabibona. Ye kurara ku gasozi, ye kwambara ubusa, ibyo bintu ni ngombwa cyane mu buzima bw'umuntu. Umwana akivuka ku kanya ahita akenera kwambara, ahita akenera umwenda, kandi ahita akenera kurara mu nzu. Imana yagiye igenera rero ibiremwa byose aho kuba, ariko umuntu Imana yamugeneye kuba mu nzu. Nta muntu wo kuba mu gasozi, nta muntu wo kuba mu giti, umuntu aba mu nzu. Imana kandi irabizi.
Imana rero irangije iravuga ngo muri ibyo byose ntihakagire na kimwe mwiganyira ngo kuko so mu ijuru ngo azi byose yuko mubikeneye. Atanga urugero avuga ngo nimurebe inyoni. Inyoni ntabwo zihinga, ntabwo nta kazi zigira, ariko ngo zirarya. Nanjye nagerageje gufata umwanya wo kwitegereza inyoni, mbona nta nyoni inanutse nari nabona pe, kandi zambaye neza. Biriya ni Imana ibikora. Bibiliya irongera ikatubwira ngo turebe indabo zo ku gasozi ukuntu ari nziza. Zihorana itoto, zisa neza, zifite amabara meza, kandi nta mupentre cyangwa se umuntu usiga amarangi ufite akazi ko kuzinduka ajya gusiga ibyatsi amarangi ngo wenda kugira ngo izo ndabo zibe zanyurwa. Uwiteka arabyimenyera, akamenya ubwiza bw'indabo, akamenya kugaburira inyoni, kandi n'abantu nabo. Natwe twese tubayeho kubera Imana. Imana niyo ibasha kuduhaza mu byo dukeneye byose. Niko abizera twebwe tubizi. Kunyurwa rero biraza muri urwo rwego rwo kuvuga ngo ibi bintu ndabikeneye koko. Ibi bintu ndabikeneye, ariko se ndabifite? Iyo rero ntabifite, hari igihe ntanyurwa nkajya kubishaka mu buryo budakwiriye. Iyo ntabifite, hari igihe ngaragaza yuko ntanyuzwe nuko mbayeho, hanyuma nkajya kubishaka. Kuba ntabifite ntabwo bivuga ngo ne kubishaka. Oya, bishake. Ariko muri uko kubishaka kwawe habonekemo iki? Kunyurwa. Imana idufashe cyane. Kunyurwa ni ukuvuga ngo bikeya mfite, nta kibazo ndi kumva, ntahangayitse, ibingibi biranyuze. Ntabwo ngiye kwiba, ntabwo ngiye kubeshya abantu, ndanyuzwe. Kandi kubunyuzwe ntabwo bivuga ngo ntukore. Oya, kora, ariko nanone unyurwe. Bibiliya yatubwiye ngo uduke turimo kubaha Uwiteka turuta ubutunzi bwinshi burimo impagarara. Rero muri uku kunyurwa hazamo ibyifuzo iyo habayeho ikindi kintu cyitwa kutanyurwa. Murumva yuko kutanyurwa ari ikinyuranyo cyo kunyurwa. Iyo utanyuzwe ubunyuzwe ni ikinyuranyo. Iyo unyuzwe nyine ubunyuzwe, kandi iyo utanyuzwe nyine ni ikinyuranyo ubutanyuzwe. Imana idufashe cyane. Ariko Bibiliya iratubwira ngo duke turimo kubaha Uwiteka. Hari igihe umuntu aba afite dukeya akaba yubaha n'Uwiteka akumva ibyo birahagije. Hari igihe aba afite urukweto rumwe, ubundi umuntu yakagombye kugira nyinshi ahinduranya, ariko dukeya ni ukuba ari rumwe. Hari igihe uba ufite ijipo imwe, ishati imwe, ariko kubera ko harimo kubaha Uwiteka ukaba uratuje, bitavuze ngo ntuzakora ngo ushake ibindi, oya, ariko hakabonekamo akantu k'amahoro, hakabonekamo akantu k'umutuzo. Rero ibyiza byo kunyurwa ni uko umuntu agira amahoro yo mu mutima, aratuza, nta byaha bimugaragaraho byo gushakisha ukuntu yabaho afite ibintu byinshi. Bya bintu twavuze rero by'ibyangombwa by'ibanze, iyo bidahagije umutima ntabwo utuza, umutima urahagarara. Ariko Bibiliya ntabwo itwemerera guhagarika umutima. Bibiliya iratubwira ngo ntimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere. Ubwo ni Yesu. Guhagarika umutima ni icyaha, ntabwo byemewe. Kuko iyo uhagaritse ujugunya amahoro, nabwo niko Bibiliya ivuga, uhagaritse umutima uhagaze ngo ujugunya amahoro yawe. Imana ntabwo idushaka duhagaritse umutima, kuko tuba twataye amahoro, kandi amahoro niyo mpano ya mbere Imana itanga. Kandi Imana ntabwo ivuga ngo ubukene ntibuzabaho, ahubwo Imana itubwira kwihangana kugeza igihe Imana izadukurira muri ubwo bukene. Imana idufashe cyane. Rero ibyiza byo kunyurwa ni uko umuntu atuza akagira amahoro, kandi ntakore ibyaha, ntacumuzwe nuko hariho ibintu adafite. Imana itugirire neza. Noneho
twajya ku ngaruka rero zo kutanyurwa. Ingaruka iyo umuntu atanyuzwe nuko ibyo bintu byose ntabyo afite. Hari ibyaha akora. Usanga umuntu atangiye kubeshya kugira ngo agere kuri bya bintu. Usanga umuntu yiba ugasanga ni umujura. Iyo ahuye n'akantu ntawe akamuhaye kubera ko agakeneye aragatwara kandi akagira amajustification akisobanura ko nta kundi kuntu byari kumera kuko ako kantu yari agakeneye ugasanga ariba. Kandi iyo ari umukobwa w'inkumi hari igihe asambana kugira ngo abone bya bintu by'ibanze yari akeneye. Kubera yuko abagabo babizi yuko bashobora gufatira umuntu ku bukene, hari igihe babigenderaho nyine akavuga ati nzaguha ibingibi, umukobwa akemera bagasambana. Hariho n'abakobwa bazi yuko ibitsina byabo ari nk'imari igurishwa ariko ntibazakene, bagatanga ibitsina byabo kugira ngo babone amafaranga. Kandi kwiyumvamo ko ari umukobwa w'inkumi akabona yuko afite uburenganzira ku mafaranga y'abagabo kubera umubiri we, ibyo nabyo ni icyaha, ni ubusambanyi. Hari igihe usanga umuntu ari incakura, azi kubeshya, afite ubucabiranya, mbega ugasanga ni umuntu bamwita ngo ni umunyamugi, ngo ni umwana w'inyamirambo, bakamwita utuntu tw'utuzina. Ariko ari ubucakura bwo kwiba, ari ubucakura bwo kubeshya abagabo kugira ngo abone bya byangombwa by'ibanze. Ibyo bintu rero birwa no kutanyurwa. Nagira ngo mbabwire bakobwa beza ba Yesu, kutanyurwa ni bibi cyane, ni bibi kuko bikujyana mu cyaha. Rero bigusaba kwiga kunyurwa, kubyiga. Kubera umubiri ukubwira ati sinihanganye kuko ntafite amafaranga, sinihanganye kuko utampaye ibi na biriya, dore ntabwo mfite amafaranga yo gutunganya umusatsi, ngirira vuba, ndashaka kuba mwiza. Uwo ni umubiri, kandi mwibuke ko umubiri ari inyo. Do, nta myenda mfite, ngirira vuba, ushakisha ukuntu nabona imyenda. Ibyo bintu byose hari n'igihe Imana ikunyuza aho hantu ariko ifite umugambi wo kukwigisha, ikakunyuza mu bukene igira ngo ikwigishe kubaho mu bihe by'ubukene. Nawe ntubimenye ahubwo ugahita uba umwana wo mu mujyi, ukiga ukuntu ugiye kwakabagaba amafaranga kugira ngo ugere ku bintu ushaka. Ibyo bintu rero harimo umugayo, Imana ibiri kukugaya kubera yuko inzira ubicishijemo nimbi, ni ibyaha. Uduke turimo kubaho uwiteka turuta ubutunzi bwinshi burimo impagarara. Hano hanze hariho abagabo benshi bafite amafaranga kandi bakeneye abo bayaha kugira ngo babahindure imbata zabo. Nta mugabo yaguha amafaranga ku buntu ngo ajya kwihera, ntiyakubyaye ntacyo mupfana. Ni ukuvuga ngo ni impanguhe, naguha amafaranga nawe hari ibindi uri bumuhe, uramuha umubiri wawe kuko nawe arawukeneye. Ngaho rero ubaye indaya, ubaye umusambanyi kubera gushaka kuzuza ibyangombwa by'ibanze. Kandi Bibiliya iravuga ngo ntimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere. Ni ukuvuga ngo Yesu afite kuba yaduha ibyo dukeneye byose, ariko nanone hari igihe abanza kukugerageza kugira ngo arebe urukundo umukunda uko rungana. Imana yacu dufashe cyane. Twasomye mu rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Timoteyo ibice bitandatu umurongo wa gatandatu, haravuga ngo icyakora koko kubaha Imana iyo gufatanyije no kugira umutima unyuzwe kuvamo inyungu nyinshi. Ni ukuvuga ngo kubaha Imana ni ikintu kimwe kandi no kugira umutima unyuzwe nabyo ni ikindi kintu. Biragoye kuvuga ngo ufite umutima wubaha Imana utanyurwa, biragoye cyane. Bisaba ngo niba wubaha Imana unanyurwe n'ibyo yaguhaye. Imana idufashe. Ntabwo bishoboka kusa na runaka, ntabwo bishoboka kumera nka runaka disi. Bisaba ngo umere nk'uko Imana ishaka kumera. Kandi Theo yigeze aririmba ngo ibigeragezo sikarande ngo kandi nta nubwo ari n'umurage. Hari igihe kubuza ibyangombwa by'ibanze ari ikigeragezo, bivuga ngo niko uzabaho iteka ryose. Hari igihe rero umuntu yishora mu byaha akajya mu bicumuro azira akantu k'akagerageza k'igihe gitoya. Ndabaha ubuhamya, Uwiteka yigeze angerageza
Nge nabayeho mu buzima butari ubwo bukene cyane kandi butari n'ubwo bukire cyane, hari hagati na hagati kuko nakuze nta kintu mbura. Byaba ari ibyo kurya, byaba ari ibyo kwambara, byaba ari aho kuryama, ntabwo nigeze mbibura mu buzima bwanjye pe. Aho ngaho ndahashimira Imana. Ariko igihe cyarageze Imana ishaka kunyigisha noneho ubuzima bwo kubibura kandi bitabuze. Imana ifunga amaso abantu bose bagombaga kumenya ibyo bintu ko mbikeneye. Nari nkiri mu buzima bw'ubunyeshuri ndi muto, ntabwo nari mbizi, sinari kumenya indi nzira nacamo kugira ngo mbibone, ariko Imana irabikinga byose. Irakinga buri kintu na kimwe cy'icyangombwa cy'ibanze kandi byamaze igihe kinini. Icyo nshimira Imana, ntabwo nigeze ntekereza kujya kubishaka ahandi hantu hadakwiriye. Nagumye hamwe ndindira Imana. Nari umukristo usenga Imana, nari nkijijwe ngatuza, nkabura urukweto ngatuza, nkabura umwenda ngatuza, kandi kugira ngo bimere gutyo kose narabitanze. Nagize ubuntu bwinshi, numva ngize urukundo rwinshi, abantu ndabahamagara mbahereza ibyo mfite byose, kuko ngo nari mfashijwe n'ijambo. Ariko sinkamenye ko ngiye kwinjira mu kigeragezo cy'ubukene. Bamaze kubitwara, nibwo natangiye struggle, ntangira gukena, sinongera kubona ibindi. Sinongera kubona urukweto, sinongera kubona umwenda, sinongera kubona ikaramu yo kwandikisha. Kereka Imana itegetse umuntu atishyira Ada ikaramu. Ndabura isabune yo gufura, ndabura, ibintu byose ndabibura. Ariko nkomeza gusenga Imana, nishingikiriza ku Mana. Numvaga nta wundi buhungiro mfite, numvaga nta wundi muntu wantabara, numvaga nta wundi nabwira yuko ibyo bintu byagenze gutyo. Imana yakoreshaga nk'umuntu akazana amafaranga 1,000,000 mu bintu birenze bingahe umuntu akeneye, ukabona hajemo 1,000,000. Ariko nkumva nshimiye Imana, kandi umuntu akabanza akambwiye ati umbabarire ntago ari agasuzuguro. Wumva ibintu bikorwa n'Imana, nari umukobwa. Umbabarire ntago ari agasuzuguro, ariko Imana iri kuntegeka ngo ninguhe amafaranga 1,000,000. Bene data, Imana iyo ishatse iragukingiranira ahantu hitwa mu bukene, ariko bidasobanuye ko ariho uzahora iteka, bidasobanuye ko aribwo buzima uzabamo. Oya, ahubwo ari ikigeragezo. Rero si byiza kuhita uhaguruka ngo ujye mu byaha ngo kugira ngo utazakena. Oya, umuntu aguma hamwe akarindira igihe Imana izabirangiriza. Yesu twaraganiraga, nkamubaza impamvu ya byose, nkumva ntari kuyinsobanurira, ahubwo agaceceka nkamubura. Muri icyo gihe hari n'igihe usenga Imana ukayibura neza ntube wayibona. Ndashima Imana ko nta mugabo nigeze njya kubwira ko nkennye. Ndashima Imana ko nta musore nigeze njya kwaka amafaranga. Nabwiraga Yesu nkamubwira nti ndakennye, nkeneye urukweto, nkeneye umwenda, kandi simpite mbibona. Bene data, simpite mbibona. Igihe cyarageze ndabura n'amafaranga yo kwishyura ku ishuri. Baransohora muri examen kandi rwose. Bene data, ntabwo byoroshye, ariko kubaha Imana iyo gufatanyije no kunyurwa bizana inyungu nyinshi. Ntabwo nigeze nsebya Yesu muri iyo periode, ariko hari igihe twashwanaga nyine nkamubwira nisimbyumva, ibi bintu uri kunkorera, nkabona ni uri kubinkorera, nkabona Yesu yanyanze, nkabona kandi hirya no hino utagira ngo nta bantu bari bahari bahamagara, bari bahari berekana n'ubushobozi. Ariko nkavuga ngo nakurikiye umwami Yesu, ntabwo namuhemukira. Haleluya. Kugeza ubu ndashima Imana ko ntigeze nkoza Yesu isoni mu gihe cy'ubukene nanyuzemo. Yari periode n'igihe, ariko ntabwo byabaye karande, ntabwo byamfasheho ngo we bigeze no kuri iyi saha nkiri umukene. Hoya, ni periode nari nciyemo. Nawe periode urimo yo kubura ibintu runaka wibifata nk'aho ari karande, bivaho. Ni periode n'igihe. Imana ikugirire neza mwene data. Kwiga kunyurwa. Rero nabwiye Yesu, ndamubwira nti Yesu, noneho ndashaka ko dukundana ntagira ikintu na kimwe. Ndashaka kuba inshuti yanjye ntagira urukweto. Ndashaka kuba inshuti yanjye mfite ijipo imwe. He. Imwe nayo ifite utuntu nyine two gucika ukagenda udodadodaho. Guse wagira ngo duhuye wamenya ko aho hantu naciye, ariko narahaciye. Narahaciye, nta muntu nigeze nsaba.
ntawe nigeze nsaba urukweto, ntawe nigeze nsaba ijipo. Nagumye hamwe ndavuga nti Yesu mfasha. Kandi hari amajwi ahamagara ariko Mana ishimwe. Nkajya nifuza nkavuga nti ngiye nzambara ensemble ryari. Bizagenda gute kugira ngo nambare icyo gihe iyo myenda yarigezweho. Imyenda ya ensemble nabonaga ari ibicika ngo nange nayambara koko. Ariko Imana igira gutya ikabihindura. Periode yo kugeragezwa yararangiye. Mva mu ntsinze nta hantu nagiye gusaba, nta hantu najyanye uburiganya. Imana irampagurutsa. Haleluya. Imana yahagurukije umuntu arambwira ati guhera iyi saha ikintu cyose ukeneye ni umuntu wo mu muryango. Ujye umbwira Imana ishimwe. Arambwira ati fata urupapuro wandike guhera ku cyambere ndandika. Noneho byari binyuze mu nzira y'Imana, byari binyuze mu nzira Imana ishaka. Aho hantu ndahasohoka, masohoka nafite ikizinga, masohoka nafite umunkanyari, masohokana icyubahiro cy'Imana. Haleluya. Icyo gihe Yesu na yamubwiye ngo ndashaka ko dukundana ntagira ikintu na kimwe. Haleluya. Ndashaka kuba inshuti yanjye, ndi umukene gutya nta kintu mfite. Yesu ahita mpagurutsa. Mbona yuko kimunejeje atari ukunkenesha, ahubwo yari ari kungerageza. Birashoboka ko nawe Imana ikugerageresha kugukenesha, hanyuma ugahita ubihindura ukajya mu byaha, ukajya kureba abagabo babiguha, ukajya kureba abantu beshya, ukabaho ubuzima bwo kwihishahisha kubera ibinyoma. Imana igufashe kwiga kunyurwa n'uko byiga. Uzi kubaho mu bukene biragoye cyane, biragoye kuko bisaba ngo umenyere ibintu bigoye. Uzi kubura amazi, ukabura n'isabune yo gukaraba, ukabura n'amavuta yo kwisiga, kandi bihari biraho hafi ariko utabyemerewe, utabyemerewe. Umuntu muri kumwe ntakwemerere kubifata. Ariko wabona isabune ugashima ati Imana ushimwe ko mbonye aka gasabune. Wowe ubona ufite byose, ukabona ufite amavuta, ukabona ufite na makeup, ukagira ngo ni ibintu bisanzwe. Ni Yesu aba yakinguye kugira ngo ibyo bintu bibone. Ukabona ufite ahantu uryama ukagira ngo ni ibisanzwe, ntago bisanzwe. Rero bene data, mwibuke insanganyamatsiko dufite ni ukwiga kunyurwa. Kwiga kunyurwa mu buzima bwa buri munsi byubahisha Imana. Haleluya. Bituma Yesu yubahwa, bituma Yesu ashyirwa hejuru. Iyo kubaha Imana gufatanyijwe no kunyurwa bizana umumaro. N'ahantu winjira ukageragezwa hanyuma ukasohoka nta guhorayo. Rero ikibazo abakobwa bafite ni uko bahita ntibihangana, ahubwo bahita bajya gukora ibyaha, bahita bajya gushakisha. Iyo ubonye umugabo azajya guha bitanu, azajya guha ijana, iki bintu nk'ibyo bipfuye, uhita ugenda. Kandi nawe ukazajya umuha umubiri wawe. Imana ikubabarire. Umuntu arakwemera ati nta kibazo uzagira, ariko nanjye uzampa ibi. Ukemera ukabimbataye, akagusambanya, akaguha ibintu. Hariho abakobwa baca inyuma abo abantu, ugasanga umugabo n'umugore biyubakiye urugo, baravunitse, babonye za televiziyo n'amafrigo n'ibindi byinshi, hakazamo umukobwa ubishaka. Ntabyo wavunikiye, mbese ukuntu bagiye kubishaka ntubizi, ariko ukinjira mu rugo ugashaka flat yabo, ugashaka frigo yabo, ugashaka, ugasanga ibintu byabo urabishaka, kandi ugashaka kunyura mu nzira zikomeye kubwira umugabo ngo nabikuzanire. Nk'ibyo bintu byose ni bibi, ni icyaha. Bakobwa, hindukira, hindukira, mwubaha Imana, munyurwe, nibwo Yesu azabaha ibyanyu, nibwo Yesu azabaha ibibakwiriye. Imana idufashe cyane. Kubaha Imana iyo gufatanyije no kunyurwa bigira umumaro mwinshi bene data. Kandi duce turimo kubaha Uwiteka turuta ubutunzi bwinshi burimo impagarara. Ibyo bintu wakuye mu byaha nubwo byaba byinshi ukuzuza inzu, nta mahoro ugira, umutima uhora ugushinja ubuhemu, tari kuri guhemuka. Hariho abakobwa bakura ibyinyo, biriya bintu ni icyaha bene data. Umukobwa wa Kristo ntagakura ibyinyo. Umukobwa wa Kristo ntabwo yiba. Umukobwa wa Kristo ntagasambanira ibintu, ntagasambanira ubutunzi.
nta bintu by'uburiganya byo gukunda abasore benshi kugira ngo azabone ufite amafaranga menshi. Hariho abakobwa batinda gushaka kubera ko ngo bashaka abagabo bakize, akanga kuzajya kubivunikira agashaka kwinjira mu rwuzu. Ibyo byose ni ubunebwe, ntabwo bikwiriye. Hoya, reka twige kunyurwa. Nyurwa ibyo ufite wumve biguhagije, nibwo Yesu azaza akakuzamura akaguha ibigukwiriye. Nagira ngo dusenge Imana. Birashoboka ko umuntu atabanyuzwe muri aka kanya, birashoboka ko wanyura ahantu ntumenye ko ari Yesu ari kukugerageza kugira ngo akurebe, ahubwo ugahita wihutira kujya gukora ibyaha kugira ngo ukemure ibibazo ufite. Icyo kintu ntabwo gikwiriye. Narinje rero kukugarura ngo uveyo, unyure mu nzira ikwiriye. Nyurwa kandi wubahe Imana. Imana izagusanga aho hitwa mu kunyurwa, iguhe ibyawe mwene da, iguhe ibyawe bigukwiriye. Imana yankuyeyo, ingirira neza. Ubu ngubu ntago navuga ngo ndikurira ngo ntasabune ifite, reka reka Imana yarabe Imana yarabikemuye. Ihangane ariko. Niba hari n'umugabo ari kukwereka ibintu, wibyemerera umukristo, wijye gutanga umubiri wawe hejuru yo kubona isabune, hejuru yo kubona amavuta yo kwisiga. Hoya, Imana ikubabarire, Imana ikubabarire. Wihangane. Kandi umugabo ushaka, yego Imana ishobora kumuguha, ariko nukomeza ureba ibintu by'amafaranga n'ibiki n'amamodoka n'amazu, hari igihe wazagenda n'iyo nzu ntuyiraremo, hari igihe wazagenda n'iyo modoka ntuzayicaremo. Ibi byo ntibikagukange rwose. Ubaha Imana nicyo cya mbere cy'ibanze kizakubashisha kubaho neza muri ubu buzima. Topic yacu iravuga ngo kwiga kunyurwa mu buzima bwa buri munsi. Buri munsi nyurwa mwene da, bizakugirira umumaro. Nyurwa na bikeya ufite, Imana izaguha umugisha biturutse muko yakugeneye wowe. Ntushobora gusa nanjye, sinshobora gusa nawe. Ntushobora kubaho nk'uko mbayeho, nanjye sinabaho nk'uko ubayeho. Emera ubuzima Imana igucishamo, kandi bumve ko atari karande. Imana ikugirire neza. Rero nagira ngo dusengane Imana, Imana igushoboze kunyurwa, ikadusenge. Data, ndagushimiye ineza yawe, ndagushimiye ko ijambo ryawe ritugarura rikadusubiza mu nzira. Aba bakobwa bumvise iri jambo, Mwami ndabasengeye. Niba hariho abatanyuzwe kugira ngo bahe kunyurwa, kandi niba hariho abanyuzwe nabo bafashe, ubateze intambwe bageze aho wabageneye. Kuko waratubwiye ngo nzi ibyo nibwira kubagirira, ngo si ibibingwa ahubwo ni ibyiza. Uri mu kigeragezo wese, ndamusengeye Imana kugira ngo umuhe kunyurwa, kandi umurinde ibyaha, umurinde abagabo b'ibigoryi. Kandi Mwami Imana yo mu ijuru, ureke aba bakobwa babashe kuba epanwi, cyangwa babeho mu buryo bwiza butabasunikira mu gukora ibyaha, mu izina rya Yesu. Ukennye umumara ubukene, kandi ufite ibyo yifuza bitaguturukaho, nawe umubabarire, wongere umugarure mu nzira, ukuboko kwawe gukora imirimo ikomeye hagati mu bakobwa, mu izina rya Yesu. Amen.